Ya reka nifurize ibihe byiza abakunzi b'ikiganiro menya kubaho kuri Victor TV, abadukurikiye bari mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse n'abadukurikiye bari mu murwa hano mu mujyi wa Kigali, abari muri Kicukiro, abari muri Gasabo, abari muri Nyarugenge, reka tubasuze tubifurize kugubwa neza. Nk'ibisanzwe nagarutse muri Kicukiro n'undi no mu murenge wa Gatenga, twasuye Home of Cakes. Ese muri Home of Cakes bakora iki? Muri Home of Cakes umwihariko wabo ni uwuhe? Tugiye kuganira nabo, ngira ngo muri kubibona muri background. Iyo tuvuze Home of Cakes ni ukuvuga ko bateka. Muri kubona background kuntu bimeze neza, ibintu ari sawa cyane, igikoni iki, abari guteka bitandukanye. Rero reka twinjiremo turebe uko bimeze, tuganire nabo. Ese igikoni cyabo bimeze gute, bateka ibijyanye n'iki, bakora ibijyanye n'iki. Ni Home of Cakes, tugiye mu gikoni cyabo, turebe byinshi bitandukanye. Hanyuma turaza no kuganira n'umuyobozi atubwire byinshi bitandukanye. Se batangiye ryari, ese ubundi igitekerezo cyo gushinga ino company kimeze gute, ese niki barusha abandi, ese Home of Cakes ibyikora niki bimariye abanyarwanda muri rusange. Iracyari Victor Television, muri kumwe nanjye Pajojo, nanone Pajojo ni uri ku buhanga bw'ibyuma, Suza Barugira Valence. Victor Television menya kubaho, twagiye mu gikoni. Ya iracyari Victor Television hamwe na Pajojo, twageze muri Home of Cakes, turi mu gikoni cyabo. Turi kumwe na chief w'igikoni. Ikaze kuri Victor Television. Mbere yuko tuvuga ibindi byose tutangira utwibwira ubwira abakunzi bacu, wivuga ariko nk'umuchief. Murakoze cyane. Ni Mbarushimana Tresfor, akabe chef hano muri Home of Cake. Hanyuma mu gikoni muri Home of Cakes mudufitiye iki? Mugiye kudukorera iki muri aka kanya? Hano tubafitiye uruhisho rwishi cyane, kuko hano twabateguriye amafunguro menshi atandukanye. Turaza kubitiramo akingenzi. Hanyuma chief tutubwira ibintu dufite hanga ni ibiki, tubwira n'akantu ugiye kudukorera kwanza. Hano turi kumwe n'abanyeshuri marabibona, tubigisha imirimo itandukanye, tukabigisha no kwihangira imirimo. Muri kano kanya rero twabategurira bita steam vegetables. Ya steam vegetables rero nabo abanyeshuri bari bikore, ariko ndagira mbere ko bigenza, bivuga ko buri umwe wese afite icyo gukora hano. Dutangira twihuta cyane, ndafata igitunguru kimwe, red onion, ndakatamo size ntoya. Baratojwe kandi bose barumva bakumvira, nabo barakata byose muri size yanjye. Urafata onion uyikate nkuko nayikase, ufate ziriya carrot ukate size nkizi nakase, ukate n'inyanya size nkiyi nakase. Buri muntu vuba bimuse cyane. Yego. Mwitonze. Mu rwego rwa restaurant hari systeme z'igikoni kandi ziba international. Iyi systeme twakasemo niyo bita julienne. Bivuga ko nubwo wajya Burayi uzasanga ariko babyita. Inyanya uzikate gutya byo muri julienne. Ikice cya mbere kikaba kirarangiye. Abadukurikiye umwarimu abari kubereka uburyo bakata nabo bakabisubiramo. Iyi ni pratique turi gukora, ntago ari theory. Benshi usanga bakora theory ariko babyajya muri pratique bikabananira. Turaje tubikwereke. Iyi ni shufre, ni imboga zizwi na bose, babandi batinya badashaka imibyibuho, bashaka kunanuka. Iyi ngiyi ni burikori. Icyiciro cya mbere cyarangiye, naho tugiye kuzitegura. Katutegure noneho. Mu bijyanye no guteka, aho tuba twibereye mu rugo, ntago benshi dukurikiza, usanga tubikata uko twiboneye, uko tubibonye byose. Ese nkawe w'umunyeshuri mu rugo iyo ugiye guteka, nuko ngo kubikata nkuko baba bakwigishije? Yego. Nabikezaho amasomo baba baduhaye, amasomo ngo mbashe kubyumva neza cyangwa kumekeza, nuko mbasha kubisubiramo mu rugo
niko mbigenza. ubu iwanyu mbese ni wowe uteka ujya ugera mu rugo ukabategura neza ukabatekera neza bikurikije n'ibyo wize hano mu ishuri? Yego. Tuje gutegura za mboga. Iyi ni bureba. Hanyuma kuki mukoresha bureba ntabwo umuntu yakoresha andi mavuta? Okay, nani mavuta wayakoresha ariko numva aya na mavuta aboneka ahantu hose kandi abonwa na buri wese. Akaba amavuta ushobora gutekesha imboga zikaza zimeze neza zitajenga mu mavuta tuba tubona. Turongeramo turashyiramo bya bitunguru byacu. ubu nanjye nje wanyigisha nkajya mbigira nk'uko uri gukora. N'ubu ahangaha ubimenye. Ipanu nkayigira nk'uko uri gukora. Uze kuza ahangaha ubimenye. Izi za onions zimwe kwa kase kare. Nuvuga ngo ntabwo zirindiriza ko zishya, zigomba kuba zimeze nk'imijugu ako zidahiye neza. Turongeramo za karoti. Izi karoti zari zitogosheje. Turi bwongeremo ya shufure na ya burikori. Turi bwongeremo kibe magi imwe. Turongeramo white pepper gakeya. Imboga zacu zikaba zirahiye, turongeramo inyanya nkeya. Ndi kubibona ni ibintu bitamara n'iminota igera kuri 5. Amasegonda make cyane. Za mboga zacu zikaba zirahiye. Imboga zacu zikaba ziratunganye. Iyo zimeze gutya nk'umuntu cyane cyane ba vegetarian badashaka kurya ibintu bigugarama ngo bitindemo, ushobora kongeraho n'akavoka gatoya. Hanyuma aka kanyanya uba ushyizemo kadahiye kaba gasobanuye iki? Aka ni aka presentation. Ushobora kongeraho n'akavoka. Izi mboga buri munyeshuri wese urimo hano afite ubushobozi bwo yazikora, kuko mu bigaragara nk'uko ubibona nk'uko wasanze bameze, akenshi uko uzibona ubu nibo baziteguye. Utwo ngutwo tumara iki? Tumara iki uri gushyira?
bituma keke igaragara neza kurushaho. Iyi ni kekisi yacu barangije, murabona iyi ni iya Spiderman nimba ntibeshye y'abana, abana benshi bakunda Spiderman. Hanyuma bakoze keke, ngira ngo abari kuri ekara bari gukurikira handitseho Victor Television, n'abari kudukurikira mwibereye aho muri hose, abari mu majyepfo, amajyaruguru, ibirasirazuba, iburengerazuba, bari mu mujyi wa Kigali, muri kubona ino kekisi ikoze neza cyane. Murayibona nk'uko babivuze ni home of cakes, iwabo w'amakekisi. Dore ngiyi keke bamaze kuyikora, barayidekoye, handitseho Victor Television. Twageze ku yindi step rero, bagiye kutwereka noneho hano mudufitiye iki. Ahangaha tubafitiye uruhisho, ni ikindi cyumba twinjiyemo kindi cya gatatu cya kane cy'imigati. Nanone hano twigisha guteka, tukigisha gukora keke, twigisha gukora imigati n'amapiza na baga, ibintu byinshi byose. Urabona n'amajuice, mufite ibyuma bikora juice. Dukora n'amajuice y'ubwoko butandukanye. Rero tugeze mu mwanya w'imigati. Iki ni ikindi cyumba cy'umugati. Urabona iyi oven botsamo amakeke, barayireba. Abadukurikiye nyago bari kureba umugati, ndabona wanahiye. Yego, wahiye. Tubuze kubijyana hamwe, twatunganyije bya mbere. Uyu ni umugati rero uri muri oven. Uyu ni umugati bita penkupe. Urabona urashyushye, umeze neza, bivuga ngo ubuhiye. Bivuga ko ukona imigati ukozwe nabo ni abana bawukoze. Ibi byose ubona baba bashobora gufite ubwo babikora. Kuba yakora keke, yakora uyu mugati, kandi biga byinshi, kandi nabakamenya byinshi. Nta mugati mujya mubona wita penkupe. Uyu ni umugati ushobora gukora wibereye no mu rugo. Nakagenda agashinga uruganda rwe, akajya akora amakeke, akajya akora amapiza byose. Utangira gukoresha nawe. Nawe ugatangira mbese ukifunda uruganda, ugaha abandi akazi nawe. Iyo dukunda kubashishikariza cyane. Urabona ko nta mugati ugize uburyoshye cyane, iyo uriyeho warya cyane. Izi nza packaging zacu tugira, urabona na karito kameze neza, gasa neza, ugashyiramo n'ugahereje iyo kageje imbere y'umuntu ubona kameze neza. Ifoto nuvuga ngo urayifungura gutya, ukagashyira, ugaterekamo keke yawe gutya, mbese bikaba nk'impano duhaye TV. Kaba bana iyi nk'imana ya Victor TV. Ubu mushaka mwavuga ngo dutanze itegeko, noneho muhituzanira iwacu, tukayibazananye kuri televiziyo, tukaza tugatwaye gutya neza katse Victor TV, tukagatereka iwanyu muri studio. Ubundi muhagatsitsi muramwitonze cyane. Ukanya turaza kukarya tugatsitsimure twitonze. Mugasagize babandi bari mu byuma, bari mu bikari bose. Hanyuma irangije ufunga. Iyo urangije uragafunga gutya. Ubona ko ni packaging nziza cyane. Ubona binogeye n'amaso. Ubundi umuntu akajya ati ni bakire impano nguhaye. Ikitwa impano y'umunsi ukuye muri home of cake. Ngira ngo bari kubireba, mufite n'ikarito yayo cyane rwose. Nuko ukireba ino karito umenya ko cakes yakorewe. Ukibona nyine umenya ko ivuye muri home of cake. Iracyari Victor Television, twasuye home of cakes, batuganije byinshi bitandukanye, twatetse, twagiye mu gikoni. Mana we batweretse byinshi, noneho aho tugeze ni ukureba bya bindi byose twakoze uko bimeze, se byasoje babitegura bate. Abakunzi bacu badukurikiye, bon appétit. Abari ku meza, dore ni nimugoroba, abari amasaha yo kurya saa moya n'igice. Abari ku meza rero mugire bon appétit. Dore ni irindi funguro twakoze, urabona ko biteguye neza. Hari guteka, hari no gutegura.
no gutegura n'ubuhanga nk'uko babitweretse, umuceri, utuntu twose, ibintu bimeze neza cyane. Ikaze kuri Victory TV, watangira utwibwira ukatubwira na Home of Cooking icyo bisobanura. Murakoze cyane, nitwa Mpayimana Paulin, akaba ari njye muyobozi wa Home of Cakes. Hanyuma ngira ngo by'umwihariko nk'uko bivuze, hari abantu wenda batazi kwivuga neza, ariko ibyo ntabwo byaba ari ikibazo. Wabivuga neza utabivuga neza nta kibazo kibirimo. Hanyuma dukora ibikorwa bitandukanye, ubwo turakomeza kugenda tubibabwira mu kanya, nimukomeza kugenda muduha umwanya. Bisobanuye iki Home of Cakes? Home of Cakes bisobanuye, ubundi dushyiraho iryo zina twari dushatse kuvuga iwabo w'amakeke, ariko ubu kugeza ubu ntabwo akiri iwabo w'amakeke gusa, ahubwo ni iwabo w'ibindi byinshi, amakekes n'ibindi turi bugereho mu kanya. Wahabona serivisi zitandukanye, ntabwo bikiri keke gusa, kandi ngira ngo byose hamwe biteguranye ubuhanga ndetse bikundwa na benshi. Murakoze. Muri iki gihe kugira ngo umuntu aba akora akazi, hanyuma ako kazi akavemo ajye gushinga kampani we yikorere ku giti cye, ni ibintu bigoye cyane. Ese wowe ni izihe mbogamizi wahuye nazo, cyangwa se ni uruhe rugamba wahuye narwo kugira ngo ushinge ino kampani Home of Cakes? Ngira ngo by'umwihariko nk'uko bisanzwe, gutangira biragora. Hanyuma gutangira nta bushobozi buhari bwinshi, byari bitoroshye, ariko ndatekereza ko ikintu cya mbere nari nshingiyeho njya gutangira bwari ubumenyi bwanjye bwite. Ubumenyi bwanjye bwite nibwo natangije ibitekerezo byanjye, hanyuma numva nashyira ahagaragara, numva nakwikorera, numva nabyinjiramo. Hanyuma ngira ngo by'umwihariko njya kubijyamo natangije imbaraga zanjye, ntangiza ibitekerezo byanjye, hanyuma numva nashyiramo imbaraga. Kandi uko nagendaga ntangira, uko iminsi yagendaga yicuma, niko ubushobozi bwagendaga bwiyubaka, tukagura ibikoresho, abakozi bakiyongera, tukagenda dutera imbere. Ndatekereza ko aho tugeze kugeza uyu munsi, tugeze ku rwego rwiza, nubwo kandi tudahagaze, turakataje, niko bimeze. Ibyo dufite uyu munsi tugenda tubyagura, tugenda dutera imbere. Ndatekereza ko mu gihe kizaza bizarushaho kuba byiza kurushaho. Bijyanye na Home of Cooking, tubwire ubundi mukora ni biki mukora, kugira ngo n'udukurikiye avuge ati nimba nkeneye iki ngiki naza bakakinkorera, bakora ibi ngibi, umwihariko wabo ni uyu nguyu, n'inkeneye na serivisi ndagenda bayinkorera. Ni ibihe mukora? Nk'uko nabivuze mbere, dukora ibintu byinshi. Hanyuma dushingiye kuri iryo zina Home of Cakes, icya mbere ni amakeke y'ibirori byose, yaba ay'ubukwe, yaba ya anniversaire, yaba za bride shower, zaba baby shower, ikirori cyose wagira ikeneye keke turayidesigninga, tukayikora neza. Hanyuma ngira ngo by'umwihariko abantu bose bagira imyihariko yabo, ariko twebwe icyacu icya mbere ni karite nziza iri ku rwego rwiza, aho umuntu agura keke wayirya ukumva ni keke. Hari keke zindi zigurwa ahandi runaka, arya ukumva bamwe bati ni akawunga, abandi bati ni ibindi. Keke za hano ni umwimerere, zifite karite. Umuntu wese uyiriye, ngira ngo hari keke, hari abo usanga wenda bavuga ati abakecuru ntibarya keke, abasaza ntibarya keke, ariko keke zose keke za hano ni abantu bose ziri ku rwego umuntu wese yibonamo, yaba umwana, yaba umukuru, yaba umutoya, buri wese yibonamo. Hanyuma ngira ngo umwihariko wa mbere nyine uko nari mbivuze ni karite nziza. Hanyuma icya kabiri wenda abantu benshi batuziho ni ukubahiriza igihe. Ngira ngo by'umwihariko uba ifite nk'ubukwe buzaba kwa gatandatu cyangwa se ku munsi runaka, hanyuma keke bakayikugezaho ikirori cyarangiye n'abatumirwa batashye, ngira ngo ibyo byaba ari ikibazo. Abakunzi bacu bashobora kudukurikira nabo bifuza kwiga umwuga wo guteka, ariko batazi aho bajya kwiga, batazi se najya kwiga he. Hari abatekamutwe baje benshi, ugasanga nk'umwana ari kwiga mu ishuri, usanga bamwigishije nk'ukwezi kumwe, avuyemo atazi no guteka n'icyayi, ugasanga uko yaje niko agiye. Ese hano muri Home of Cakes mwebwe iryo shuri mwigisha mute, byaje gute? Dusobanure kuri iri shuri kugira ngo n'undi udukurikiye, kuko tumaze kuganira n'abantu batandukanye bamaze kumenya agaciro k'umwuga. Kwiga umwuga se bifite akahe gaciro? Urubyiruko rudukurikiye, akazi karabuze. His Excellence ahora avuga ati
mwihangire imirimo. yego. So rero umwuga ni mwiza cyane, dusobanure kuri iryo shuri kugira ngo n'udukurikiye yifuza kuziga umwuga wo guteka azabasange hano. ngira ngo nk'uko ubivuze, kugira ngo umuntu atangire igikorwa nk'iki, atangire bizinesi, bihera ku bumenyi. Nta muntu n'umwe ushobora kumenya atize. Iyo ushaka kumenya bisaba kubanza ukiga. Iyo wize ubona ubumenyi. Nkimara kwiga nkabimenya, nkamenya kubikora, numvishe ko ari byiza ko nafasha abanyarwanda bashaka kumenya gutunganya amafunguro, bashaka guteka, bazabikora nka bizinesi, bagashinga bizinesi, bazajya gusaba akazi mu hoteli n'amaresitora bitandukanye. Ndavuga nti reka dushyireho ishuri. Ishuri rimaze imyaka 3 rikora, dufite ibyangombwa bitwemerera gukora, dutanga seritifika zemewe, twigisha guteka. Hanyuma umuntu ushaka kwiga guteka yiga amezi 6 cyangwa akiga umwaka umwe. Ngira ngo igihe cyose wahitamo cy'amezi 6 cyangwa umwaka ufite ubumenyi bwatuma wihangira imirimo cyangwa bwatuma ubasha kubona akazi ukiteza imbere. Seritifika dutanga ziremewe na RTB, twujuje ubuziranenge. Umuntu ushaka kuza kwiga araza tukamwigisha. Ngira ngo ino setup mubona yakozwe n'abanyeshuri. Ngira ngo hano ikiza abantu benshi bakundira ni pratique nyinshi. Ibintu bijyanye n'ubumenyi ngiro bisaba kwiga unakora, no gukora ukagaragaza ko ibintu bishoboye. Ni pratique, ukaza ukabipratika, ukabikora, ukabishobora, bigakunda, ukagenda ukajya mu kazi ukabikora, ugatanga umusaruro. Ndatekereza ko umuntu wese watugana aje kwiga arabyiga kubera ko yigishwa n'abarimo abahanga. Ngira ngo nanjye ubwanjye mpereyeho nk'umuyobozi, ntabwo ushobora kunca mu jisho ngo wenda ngo tugutware nyine gutyo gusa. N'abandi bose dukorana kandi mu kwigisha bose ni abahanga, Hanyuma by'umwihariko ugeze ko muvuga ati ese abanyeshuri barangije babona akazi bigenda gute? Ngira ngo by'umwihariko hari amahoteli menshi kugeza ubu akoresha abakozi bize hano. Hari n'atwandikira akatubwira ati mufite ishuri muduha abakozi bize hano bakiga guteka. Iyo bageze kuri tere batanga umusaruro kubera ko banyuze mu maboko meza, tubitaho tukabigisha, ibikoresho birahari, baba bafite ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru. Turaza kuganira n'umunyeshuri wakoze muri no decoration, niwe wadusobanurira neza. Ngira nk'uko muri kuri bibona kuri ekara zanyu, harimo urabona uturahure twiza, uburyo dutambaro batugize. Ndi kubona imihati ni karemano, mbese ni ibintu biri simple ariko bigaragara neza cyane ku buryo ushobora no benshi usanga mu rugo bafite imihati, bafite utundi tuntu dutandukanye ariko batabasha kubibyaza umusaruro. Ugasanga abantu babigisha teori ariko nta pratique ari wapi. Turi kugana ku musozo w'ikiganiro, reka tukubaze, hari ibibazo byinshi tugenda tubaza bitandukanye bidashobora kubura mu kiganiro menya kubaho. Watubwira nk'imbogamizi 5 wahuye nazo kugira ngo ushinge kampani yawe? Imbogamizi ya mbere, habe muri bizinesi habe n'ahandi twakoraga, imbogamizi ya mbere ikunze kubaho ni ibura ry'abakozi. Aho ushaka kubona abantu baza gusaba akazi ariko hari ubushobozi bwabo ugasanga buracyari hasi. Hanyuma rero urumva iyo udafite abakozi, ufite abantu mukorana badashoboye, ibyo ngibyo bisa nk'ari imbogamizi yatuma kugera aho ugomba kugera bitinda. Hanyuma indi mbogamizi yindi wenda nijyanye n'ibura ry'ibikoresho bya hato na hato, aho ushobora gusanga hari igikoresho ushaka bikakugora kukibona, ubundi ntikibonegera igihe. Ngira ngo wenda tukiri ku cy'ibikoresho, nubwo wenda umuntu abihiga agashakisha, ariko bisa nk'ari imbogamizi. Hanyuma mu gushinga bizinesi muri rusange rero, urumva iyo umuntu arimo atangira nta baterankunga, nta zindi mbaraga zindi, ngira ngo ntabwo biba byoroshye. Ubushobozi bwo kugura ibikoresho, ukagura ibindi, ukongera, ukashaka ibindi, kino wagikura aha. Ngira ngo hari benshi batangira bagera imbere gake bagasubira inyuma. Hanyuma ngira ngo by'umwihariko nuko bahaye n'imbogamizi zigiye zitandukanye. Rero ngira ngo kijyanye n'ubwo bushobozi bwo kwiyubaka, umuntu ari kugenda atera imbere, hari bamwe batinya nyine bagasubira inyuma. Ariko ngira ngo by'umwihariko ushyizemo imbaraga, ukumva ko ibintu ugomba kubikora byanga binoga, ukumva ko ugomba gushaka ubushobozi ukabubona, ukagomba kugera aho ugomba kugera, ibikorwa birakomeza. Murakoze cyane. Hanyuma mu gukora n'umwuga wo guteka, ni izihe mbogamizi wahuye nazo ukumva umwuga wo guteka wigeze ubona n'imbogamizi ukumva wabireka? Ngewe imbogamizi zose nahura nazo, wenda ngewe ntandukanye n'abandi. Hari abantu bahura n'imbogamizi bakumva babireka, ariko nge imbogamizi zose nahura nazo nta mbogamizi zantera kubireka.
nyine birambangamira guhura n'izo mbogamizi, ariko imbogamizi zose nagira birangira nkomeje. Niyo mpamvu rero ntabwo wenda kano kanya twenda gusangiza abantu ibijyanye n'imbogamizi ngo batinye gutangira bizinesi, batinye gukora ibyo bagomba gukora. Imbogamizi kuko byagera ko ziba zigomba kubaho, ahubwo ngira ngo ikibazo kiba uko tuzakira nuko turwana nazo tukazikemura kugira ngo ibyo twakoraga bikomeze. Rero imbogamizi kano kanya nta nubwo ari ngombwa ko tutangariza abantu, ahubwo icyo utangariza abantu yenda ni uburyo umuntu wese agomba gushaka uburyo yava ahari akagera ahandi nubwo izo mbogamizi zihari, kuko ngira ngo umuntu avuze ko ntazihari yaba agiye kubeshya. Ntabwo zabura iyo umuntu yikorera, hari ibintu byinshi bimureba, imbogamizi ziba ari nyinshi. Imbogamizi ya mbere ishobora kuba igatuma n'umuntu areka ibyo akora, iyo umuntu akora ibyo atazi. Niba ibintu urimo utabizi ubikora pari chance, ubikora utabikunze, ko byagenda kose birangira bikunaniye. Ngira ngo nkanjye niba hari ahantu dukorana, iyo utarimo gukora ikintu uko gisabwa nanjye nakikorera. Rero ngira ngo ufite ubushobozi bwo gukora, wifitemo izo mbaraga, wifitemo ubushobozi, ibintu urimo gukora ubizi ko byagenda kose, nta bintu byaguca intege ngo usubire inyuma. Ngira ngo rero ikibazo kibamo uyu munsi umuntu aza kwiga umunsi umwe cyangwa se akabona amenya akantu, akumva nyine ageze ku rwego rwo kuba yatangira gukora, rwo kuba yatangira nyine kujya mu kazi. Ariko ngira ngo by'umwihariko iyo ufashe igihe cyo kwiga, ugafata igihe cyo gutekereza ku bintu, ntabwo umuntu atekereza ikintu nijoro ngo buke yagikoze. Ugomba kubanza gufata umwanya munini ukagitekerezaho, ukareba imbogamizi zizabamo, ukareba mu itangira, ukamenya nuko bizasoza, ukamenya ahantu uzaba ugeze mu mwaka umwe, ukamenya aho uzaba ugeze mu myaka ibiri, byose ukabanza ukabitekerezaho. Ngira ngo igitera abantu benshi kunanirwa rero ni ukumva, icya mbere ni ukujya mu bintu nta bushobozi bafite bwo kubijyamo, cyane cyane ubwo ndavuga ibijyanye n'imikorere, nk'urugero niba ugiye gushinga ibijyanye no gushinga resitora, nta makuru namwe ufite kuri resitora, nawe ubwawe ntiwize guteka, nta kintu na kimwe wigeze ukora kijyanye nabyo, wenda wahoze mu bindi none ugiye kujya mu bindi. Ibyo ugiyemo ugomba kubanza ukabaza amakuru, ukabanza ugashaka ubumenyi, ukabanza nawe ubwawe kwiyubaka nk'umuntu ugiye gutangiza icyo kintu. Nuko mbitekereza. Turi kugana ku musozo w'ikiganiro Menya Kubaho gica kuri Victory Television, tuba kuri Star Time channel ni 113. Muracyari kumwe nanjye kwa Jojo, twasuye Home of Cakes. Ikiganiro gicaho buri munsi kwa gatatu guhera saa moya n'igice kugeza saa 2, aho mudukurikira aho muri hose mwibereye, mugubwe neza kandi mugira na bon appetit, mugira n'ijoro ryiza. Hanyuma tubwire nk'umukunzi wacu dukurikiranye cyangwa se nk'urubyiruko rudukurikiye rwifuza kwiga ibijyanye n'umwuga wo guteka, ese ni ibihe byiza byo kwiga umwuga wo guteka ku buryo wabikundisha n'abadukurikiye? Habaho imyuga myinshi cyane, undi umwuga wo guteka ni iki cyiza cyawo kugira ngo wige? Ngira ngo by'umwihariko iyo umuntu ariye abaho nk'uko wabitangije na mbere. Hanyuma ikibazo kiba iyo ugaburiwe cyangwa ukarya ibintu bidatunganyije neza cyangwa se bitateguwe neza. Mu bwo guteka jewe ikintu cya mbere ngukundira nuko ni umwuga ukora nawe ubwawe urimo ngira ngo nk'urugero niba umuntu wenda ari umubaji, sinzi nimba yarya imbaho cyangwa iki, ariko ibyo guteka byo ni ibintu ukora nawe ubwawe birimo kukubaka, donc ubaka abandi nayo banje kwiyubaka. Mu bwo guteka rero icyiza cyaho ni umwuga wenda abantu benshi batazi neza, ariko ni umwuga utanga amahoro, ugatanga umutuzo iyo urimo kuwukora, ubikora neza ubizi, nta muntu uguhagaze hejuru, nta uvuga ngo byagenze gutya na gutya. Do ni ibintu bidasaba imbaraga nyinshi cyane, bidasaba ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ni umwuga abantu benshi bakwiye kuyoboka, na cyane ko twabivuze mbere, hari abantu batazajya gusaba akazi ko guteka, hari batazakora business yerekeranye n'ibyo guteka, ariko mu ngo zacu dusanzwe dutegura amafunguro. Mu ngo zacu dukenera kurya mu buzima bwose bwa buri munsi. Rero ngira ngo iyo ubasha gutegura ibintu byawe neza, ukabirya nk'uko ubitekereza, nk'uko wabipanze, nabyo ubwabyo ni ibintu umuntu yakwiye kuza kwiga, akavuga ati reka ngenge kwiga menye uburyo nanjye ubwanjye nzajya ndya amafunguro meza kandi atunganyije, ateguye neza. Ikibazo cya nyuma, ese ubundi Home of Cakes ni ihe target ufite, inzozi ufite ni izihe wifuza kugeraho? Ngira ngo inzozi zo ni nyinshi. Hanyuma ngira ngo wenda icyo nabwira abantu, inzozi ntabwo ari ikintu umuntu aryama ngo abone, ahubwo inzozi ni ikintu kibuza umuntu gusinzira. Ukarara ugitekereza, ugakomeza kugitekereza ntusinzire. Ngira ngo aho tugeze kugeza uyu munsi tugeze ku rwego rwiza, ariko kandi nkuko navuze mbere turacyagenda. Ngira ngo
icya mbere turifuza kuzafungura amashami mu zindi ntara, hanyuma ariko ibijyanye n'ishuri byo ndifuza ko mu gihe kizaza n'abandi biza ahandi bazaza kwiga hano. ongeraho umwuga wo guteka ukenerwa ahantu hose kuko ntabwo umuntu ashobora kuba hatari. Tumaze kuganira n'umuyobozi wa Home of Cakes yatubwiye byinshi bitandukanye, turi kuri ya dekorasiyo, turi kumwe n'umunyeshuri wayikoze. Ikaze kuri Victory Television, nawe watangira utwibwira. Murakoze, nanjye nitwa Buramba Janvier, nkaba ndi umunyeshuri wa Home of Cake. Yego. Hanyuma iyi dekorasiyo se igitekerezo cyo gutegura gutya cyaje gute, wadusobanurira muri make? Dekorasiyo ubundi ni ikintu umuntu agomba kuba azi. Ntabwo wahita uhimba ikintu ngo uhita ukora dekorasiyo. Hari ibiba bigomba, kuko urebye hano uko hateguye ushobora no kujya ahandi ugasanga niko hateguye. Ubwo rero uburyo bitegura ni ibikoresho nyine, noneho ugakurikiza amabwiriza ya setup. Yego. Mu gihe utegura uba uhagaze inyuma y'iyi ntebe kugira ngo umakinge sure ko umukiriya naba yicaye ibi ataza kubikozaho amaboko. Ifurusheti mu bantu bazi kurya nyine tuyirisha imoso. Hano rero haba hariho icyuma n'ikiyiko. Ikiyiko uribaza ngo kuki kiri hano ku ruhande. Muri tekinike nyine yo kurya bavuga ko turya twinjira. Iki kiyiko rero tugikoresha kuri potage. Potage ni starter, niyo tugomba guheraho. Ubwo rero iyo umaze kugikoresha kivaho nyine umuseriveri agikuraho, noneho hagakurikira icyuma ari nacyo nyine urya winjira gutya, ikiri ku ruhande kivaho. Yego, icyuma kiba kiri iburyo. Ibirahuri nabyo rero habanzaho icy'amazi. Ku bantu bazi kurya ubundi iyo ukicara ubanza kunywa amazi icyo wakurikizaho cyose buriya uko biri kose ntacyo cyagutwara. Igikurikiyeho rero ni ikirahuri cya white wine. Ku bantu bazi kunywa, n'umuntu ugiye kunywa white wine abanza kunywa amazi. Ni ku muntu uzi nyine ibyo ibijyanye n'imirire. Igikurikiyeho rero gishobora kuba ari red wine. Red wine mu gihe wenda ari burya inyama itukura. Iy'umweru yo birumvikana ni white wine aba ari bukoreshe. Imbere yaho rero hari akayiko n'agafurusheti, ni ibya deseri. Mu gihe fruit zawe hari buzemo nk'ikinyomoro, birumvikana uba uri bukoreshe akayiko. Agafurusheti birumvikana ashobora kuzaho nk'inanasi ukayifatisha. Yego. Ngira ngo byose urabisobanuye muri make. Urakoze cyane. Cyari Victory Television ni Kadojo. Reka dushimire abantu bose badukurikiye, abo twabanye guhera iki kiganiro gitangiye kugeza ku mwanya w'umusozo wacyo. Murabona ko indyo zituri imbere, ngira ngo nimba badukurikiye hari byinshi wigiyemo, hari inama wakuyemo muri iki kiganiro. Nimba wifuza cakes nziza, yaba ari anniversaire, yaba ari ya celebration, yaba ari y'ubukwe by'umwihariko, dore ko ubukwe buba rimwe mu buzima, cyangwa se za blood shower, baby shower, haje ibintu byinshi cyane. Ubukwe buba rimwe mu buzima. Niba ushaka keke nziza cyane wazaza bakagukorera keke nziza kandi ifite karite itanahenze. Bakomeje ku kintu cyo kwiga, nimba wifuza kwiga umwuga wo guteka wazabasura ukaza bakakwigisha ukiga byinshi. Wabonye ko bakora pratique nyinshi, teori ikaba nkeya. Reka nshimire abantu badukurikiye, nizere ko hari byinshi mwigiyemo muri iki kiganiro. Abadukurikiye kandi mwanaryohewe, mukomeze mugubwe neza mwirebera Victory Television. Twari turi muri Home of Cakes, ni hano Kicukiro bakorera. Abazi kuri ADPR Gatenga mwazahagera, hanyuma bakabakira neza. Ikiganiro nimenya kubaho nawe utaha. Mwari muri kumwe nanjye Pajojo Uwera Josrene, nawe utaha.